tubaye ikaze makuru ya Radio Rwanda ku buryo burambuye. Mugera mu ntare mutanga ibitekerezo kuri page yacu ya Facebook ariyo Radio Rwanda. Hashize imyaka itandatu leta y'u Rwanda yashyizeho gahunda yo kugaburira abana ku mashuri mu rwego rwo kubafasha kwiga bameze neza. Ni gahunda leta y'u Rwanda itera inkunga ariko ikabisabana uruhare rw'ababyeyi. Hari ababyeyi bamwe na bamwe ngo batereye agati muri ryinyo bakabadafasha leta bikaba byarayibereye umutwaro ukomeye barifuza ko byaba itegeko. Ni inkuru yateguwe na Divin Wayo. Gahunda yo kugaburira abana ku mashuri izwi nka school feeding yatangijwe na leta y'u Rwanda guhera mu mwaka wa 2014. Icyakora kuva yatangira gushyirwa mu bikorwa yagiye ihura n'imbogamizi zinyuranye ku buryo umwaka ushize wa 2019 warangiye iri kuri 60%. Kuba hari umubare munini w'ababyeyi badatanga umusanzu wabo biri mu bikomeje gukoma mu nkokora iyi gahunda, nkuko bamwe mu bayobozi b'ibigo by'amashuri batahwemye kubigaragaza. Usanga abantu bamwe biyumvisha ko leta ari igomba gukora byose ku myigire y'abana. Ni imyumvire y'ababyeyi ikiri inyuma mu kugira ngo bafashe ishuri kugira ngo bari abana babone ifunguro rya saa sita. Ikindi ni uko hari ababyeyi bishyiramo ngo leta iraturihira. Leta yavuze ko kwiga ari ubuntu. Yaba iyo myumvire yahindukaga. Ni ikibazo cyongeye gukurura impaka ubwo komisiyo y'uburezi ikoranabuhanga umuco n'urubyiruko mu nteko ishinga amategeko yasuzumaga umushinga w'itegeko rigenga uburezi mu Rwanda. Ugasanga ababyeyi bohereje abana ku ishuri na leta tukavuga yuko umwana leta imugaburira, kandi twatanze uruhare rw'amafaranga 56 ku munsi, 56 wasanga barya 200, ubwo ni ukuvuga ngo ni nk'aho twamugaburiye umunsi umwe mu minsi itanu. Iyo minsi ine umubyeyi ntamenye ko ari uruhare rwe. None ugasanga umwana utariye tumubajije tubibajije direkiteri w'ishuri, ayo mabwiriza ntagaragaze ngo ese umwana utatanze rwa ruhare rwe bigenda bite. Numvaga byo kugaburira umwana ku ishuri niba nibazaga niba badashobora kujya muri politiki cyangwa mu mabwiriza cyangwa mu bundi buryo, kuko uwo mwana ibikenewe mu myigire ye ntekereza ko n'ibyo kurya byaba birimo, ahubwo politike cyangwa amabwiriza cyangwa iteka rikagena ibyo byose. Ariko kubera ingorane byagiye bitera, kandi tuzi neza ko itegeko rigomba gusubiza ibibazo byabayeho bikarangira, uruhare rw'umubyeyi kugaburira abana ku ishuri rigomba kugaragara mu mushinga w'itegeko rigenga uburezi mu Rwanda. Mu ngingo irebana n'inshingano z'umubyeyi mu guteza imbere ireme ry'uburezi, harimo guha umwana ibikenewe mu myigire ye, ndetse Minisiteri y'Uburezi ikivuza ko mu bikenewe umubyeyi akwiye guha umwana we ifunguro ritaburamo. Minisitiri w'uburezi Dr. Uwamariya Valentine avuga ko kubishyira mu itegeko byakemura ikibazo cy'ababyeyi bikuraho izo nshingano bakaziharira leta gusa. Kuko iyo uvuze gutanga umusanzu hahitazamo na cya kindi cyo kuvuga ngo kwiga ni ubuntu, ugasanga ababyeyi babifashe nk'aho ari ukubaka ikiguzi cy'uburezi kandi atari ko bimeze. Twubundi twa twifuje ko byagaragara kugira ngo wa mubyeyi yumve ko afite izo nshingano, ariko kuko nta hantu byagaragaraga byatumaga umubyeyi atumva ko izo nshingano zifite. Niyo mpamvu twifuje ko bijya mu itegeko, ariko ahangaha impamvu twabyinjiyemo ni uko bifite n'ikindi bikemura. Buriya tureba tuvuga kugaburira umwana ku ishuri, ariko bijya gutekerezwaho hari hagaragaye ikibazo cya drop out, noneho hakorwa na pilot mu mashuri amwe n'amwe aho gahunda yakurikijwe, ukabona ko ikigero cy'abana bata ishuri cyagiye kigabanuka. Amafaranga 56 ku munsi niyo nkunga ya leta kuri buri mwana kugira ngo abashe gufata ifunguro muri iyi gahunda ya school feeding. Ingengo y'imari yashyirwaga muri iyi gahunda mu myaka itanu ya mbere ni miliyari saga 27 z'amafaranga y'u Rwanda, ni ukuvuga saga miliyari 5 buri mwaka. Gusa bikaba byari biteganyijwe ko iyo ngengo y'imari igomba kongerwa, ariko ntibivaneho uruhare rw'ababyeyi. Divin Wayo, Radio Rwanda, i Kigali. Ubuyobozi bwa kaminuza yigenga ELK ku mashami yayo ya Kigali na Gisenyi campus buramenyesha abanyeshuri bo mu mwaka wa mbere n'uwa kabiri ko amasomo yabo azatangira ku wa mbere tariki ya 16 z'ukwezi kwa 11 umwaka wa 2020. Impamvu abaturanyi bawe batera imbere buri munsi cyangwa se impamvu aribo wumvana bwa mbere ibyabereye ahandi wowe utabizi, igisubizo cyawe dore ni iki? Gura umurasire wa Mobiso uhore mu iterambere, umenye ibiri kubera ku isi hose, ndetse akarusho ni uko bagufasha gutunga telefone ya smartphone ku buryo bworoshye cyane utasanga ahandi. Niba nawe wifuza kuba mu isi iterambere ubifashijwemo na Mobiso, icyo bigusaba ni ukwegera iduka rya Mobiso cyangwa ugahamagara 2345 ku bindi bisobanuro birambuye. Umurasire mwiza
ubuzima buhebuje. Ibitaro by'amaso bya Dr. Garuwari biramenyesha abantu bose ko bitagikorera mera ku Gishushu mu karere ka Gasabo. Kuri ubu ibitaro by'amaso bya Dr. Garuwari bisigaye bikorera mu Kiyovu mu turirwa wa Sanlam ahateganye na Cathedral Saint Michel rwagati mu mujyi wa Kigali. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara ku 07/07/37/43 cyangwa 07/08/38/41. Dukomeze naya makuru ku munsi weje mu Rwanda hagaragaye barwayi bashya ba COVID-19 43 ni mu bipimo 2759 byafashwe mu masaha 28. Abarwayi bashya babonetse mu turere dutandukanye tw'igihugu 36 muri bo bagaragaye mu karere ka Muhanga, bakaba barapimwe muri gereza ya Muhanga. Kigali hagaragaye umwe, Ikirehe hagaragaye umwe, Rubavu habonetse babiri, Nyamagabe haboneka babiri, undi umwe yabonetse mu karere ka Rwamagana. Ku munsi wejo kandi 19 muri barwaye barakize, bituma umubare wamaze gukira bose aba bantu 2993 aba bakaba bangana na 93% y'abarwaye bose iki cyorezo COVID-19. Kandi yahitanye umugabo w'imyaka 72 mu karere ka Rwamagana, umuntu wa 22 wishwe n'iyi ndwara kuva yagaragara mu Rwanda muri wero rw'uyu mwaka. Kugeza ubu abakirwaye ni 328, ibipimo byose hamwe bimaze gufatwa ni 582,412. Abatura Rwanda barakangurirwa gukomeza gukaza ingamba zo kwirinda iki cyorezo, bubahiriza amabwiriza yose yashyizweho n'inzego z'ubuzima. Muri Afurika kugeza ubu hamaze kugaragara abarwayi ba COVID-19 basaga 1,935,000, abitabye Imana ni 242,605, naho bamaze gukira barasaga 1,600,630. Ku isi abamaze kwandura COVID-19 ni 56,537,000, n'abantu 304 abitabye Imana bazize iki cyorezo ni 1,309,160, naho abakize ni 37,520,164. Mu yandi makuru, no ku buyobozi bw'icyambu cyo ku butaka cya Dubai gikorera i Kigali bushimangira ko kwagura ahakorera iki cyambu bizatuma umubare wabo iki cyambu gya serivisi uzamuka kurushaho. Aho iki cyambu gikorera hagiye kongerwaho gitari 7 zigiye kwiyongera kuri 16 zisanzwe zikorerwaho mu myaka iri imbere, ngo akazongerwaho izindi zigera kuri 25. Jean Claude Mutuyezu arakomeza n'inkuru irambuye. Icyambu cyo ku butaka cya Dubai kimaze umwaka kurenga gitangiye gukorera mu murenge wa Masaka mu mujyi wa Kigali. Zimwe muri serivisi gitanga harimo gufasha abohereza n'abatumiza ibicuruzwa mu mahanga biciye ku cyambu cyo ku nyanja i Dubai, gufasha ubugenzuzi bw'imizigo clearance, ndetse no gutwaza nyir'imizigo kugera aho ujyanye. Emabre Ruhinda, umwe mu bakora imirimo yo gufasha abantu kohereza no gutumiza ibicuruzwa mu mahanga, asobanura ko kuba serivisi z'iki cyambu zitangirwa i Kigali ko byahinduye byinshi mu mikorere, kuko bitakiri ngombwa gusaba serivisi ugeze i Dubai. Dufite warehouse nini Dubai, dufasha abacuruzi gukozana n'amakonteneri yabo, imizigo yabo kuva Dubai no mu Bushinwa. Rero dusupporting na facility hano, kuko ibyo tuba twapakiye Dubai kwipakura hano biratworohera. Bafite amakamyo, iyo rero upakiye ku ikamyo yabo biba ari avantage, kubera yuko konteneri ntago itinda, baba bafite responsabilite zo kuyisubizayo. Usanga bifasha abacuruzi natwe ubwacu ba consolidator, ntago tugira stress yo gusubizayo konteneri, twitereka hasi tugapakurura bakazayisubizayo. Iki cyambu gifite ubuso bwa metero kare 30, bufite ubushobozi bwo kubikira abantu imizigo yabo yaba ijya hanze cyangwa ije mu Rwanda irimo ibicuruzwa bisanzwe, imodoka n'ibindi. Cyanateguye ibyumba bikonjesha ibicuruzwa, imboga, imbuto, indabo, amata n'ibindi. Usibye abashoramari b'Abanyarwanda bungukiye mu gutumiza cyangwa kohereza ibicuruzwa mu mahanga bifashishije iki cyambu, hari n'abashoramari b'abanyamahanga bashimangira ko bishimira ifunguro ry'iki cyambu mu Rwanda. While we have a lot of projects that are funded from the government of India. Iyo hari ibintu dukeneye bituruka mu Buhinde bije muri kampani yacu binyura kuri iki cyambu. Birumvikana ko yaba Abahinde, Abanyarwanda, abaturanyi barwo, aha ni ahantu hafashe isoko ryabo. Ibi kandi bitanga urubuga rwo guhatana ku isoko, cyane ko iki cyambu kigenda gitera imbere muri serivisi gitanga. Ubuyobozi bw'iki cyambu busobanura ko bugiye kwagura imbibe zacyo kugeza kuri hegitari 7 ziyongera kuri 16 gisanzwe gikoreraho
myaka iri imbere hakaziyongeraho izindi hegitari 25 bivuze ku buso gikoreraho buzikuba inshuro zisaga 3 ibi kaba bizarushaho kwagura hatanyirwa serivisi muri iki cyambu cyo ku butaka. I would say our main aim for expansion is that we want to show our commitment of growth. Icyo navuga nuko impamvu ikomeye yo kwagura aho dukorera no gushaka kwereka isiko twagutse, kandi kimwe mu bigaragaza ko business yaguka harimo kongera ibikorwa remezo, kuko utagize icyo ukora bisobanuye ko business yawe idatera imbere. Rero nidushaka ko business yacu ihagararira hano, turashaka kwagura ububiko kandi tugatandukanya ibicuruzwa, kuko ibyo nitwabikoze mu cyiciro cya mbere, tukagira umwanya w'inyabiziga, ibicuruzwa bindi, ahakonjesherezwa ibicuruzwa runaka n'ibindi. Cold room and so on. Ambasaderi w'Ubuhinde mu Rwanda Shiri Oscar Kerketa wasuye iki cyambu asanga yari intambwe ikomeye u Rwanda rwateye yo kugeza serivisi nk'izi zikenerwa kenshi kandi na benshi, kuko binihutisha ishoramari ry'abikorera ba Abanyarwanda cyangwa abanyamahanga bakorera mu Rwanda. Our total bilateral trade between India and ubucuruzi bukorwa hagati y'ibihugu byacu by'u Rwanda n'Ubuhinde bubarurwa muri miliyoni 2 z'amadolari. Hari rero amahirwe hari yo kohereza ibicuruzwa mu Buhinde bivuye aha, mu bimbuto zavaha zikajya mu Buhinde cyangwa handi. Hari ibindi byakongererwa agaciro bikoherezwa, kimwe n'uko indabo, impu n'ibindi nazo zava mu Buhinde zikaza hano. There are a whole lot of possibilities for Rwanda. Icyambu cyo ku butaka cya Dubai kimaze umwaka gitangiye gukorera mu Rwanda. Igice cyacyo cya mbere cyatashywe gitwaye miliyoni 35 z'amadolari ya Amerika, kikaba gikomeje kwagurwa kugira ngo abakeneye serivisi zacyo baba bari mu Rwanda nabo mu karere ruhereyemo bakomeze kunogerwa nazo kandi biyongere. Jean Claude Mutuyezu, Radio Rwanda, Kigali. Tugushimira cyane Jean Claude Mutuyezu. Bamwe mu bahinzi bo mu karere ka Burera baravuga ko badasobanukiwe neza n'ikibazo cy'uruhumbu rubi rutera uburozi bwitwa aflatoxine ruboneka mu myaka y'ibigori, amasaka n'ubunyobwa, bagasaba ko babihugurirwa ngo bashobore kurwanya ubu burozi. Uwimana Emmanuel yarabasubiye. Aflatoxine ni uburozi buterwa n'uruhumbu. Hakizimana Crispin, umukozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere ry'ubuhinzi n'ubworozi RAB, arasobanura icyo aflatoxine ari cyo n'uburyo bwo kumenya ko ari iri mu myaka. Bituruka kuri kanyabuzima kitwa Aspergillus flavus, niko gatera urwo ruhumbu. Urwo ruhumbu rukagira ingaruka mbi cyane ku mikurire y'abana, nimaze kubivuga, mu gutera kanseri ndetse no kugabanya ubudahangarwa bw'umubiri. Aflatoxine n'ubu ntabwo nk'uko ari uruhumbu nyine ntabwo iboneshwa amaso, bisaba ipimo byo muri laboratoire, ariko uhereye kuri izo mpeke, uhereye ku bigori, uhereye ku bunyogo ubirebye n'amaso, ni uruhumbu. Uruhumbu abantu benshi ndumva turuzi, ubonye uruhumbu kuri ibyo binyampeke, kuri ibyo bigori, kuri ayo masaka, kuri ubwo bunyobwa, ni ikimenyetso cya mbere gishobora gutuma ukeka ko arimo aflatoxine. Ariko ibipimo bigaragaza ko ari aflatoxine bitangwa n'ibizamini byakorewe muri laboratoire. Bamwe mu bahinzi bo mu karere ka Burera bavuga ko nta bisobanuro byimbitse bafite kuri ubu burozi, bagasaba ko bahugurwa ngo barusheho kubumenya no kubwirinda. Nk'ubu ngo nko ku bigori, usaba ibigori biteze neza ujya kubona, ukabona nka hano aho ibigori amasaro atangirira no ku mutwe, amasaro yaho aba asukundi kuntu, haraho bona yarabaye umuhondo, henubona hari kuzamo ibintu bimeze nk'utuntu tw'umwe rutuzamo tutari tweza. Mbese twenyine twarabibonaga tugahungura tugateka nta kibazo, ntitwite ko byabifitemo n'uburwayi. Ibyo ntabwo twabitekerezaga ko byatwangiza ubuzima. Ubwo nyine nimba twararwaye tutararwaye ntabwo tubizi, kuko twe twarariye ntabwo tuzi, nimba turi bazima nanga niba twararwaye ntabwo tubizi. Twapfaga kwanika n'ahantu hari ubukonje, ubukonje bwahura n'izuba bikabyara ya ndwara, kandi tugapfa kwanika n'ahantu tubonye ko twiboneye. Ubwo ni ugushaka uburyo bwiza bwo kuza twanika imyaka yacu neza, kandi tukayihunika yumye, tukayihunika n'ahantu heza. Twe twari tuzi yuko biterwa n'uko twasaruye imyaka iteze cyangwa twanitse nabi, batubwiye ko ari indwara ituruka hasi mu butaka. Nicyo kintu nzi kuri iyo ndwara. Ubwo tugiye tubona amahugurwa buri gihe nk'uko tuyashaka nyine, ntazi twabahinzi b'umwuga kuko. Icyo twifuza mu kurwanya ubu burwayi, murabona baduhuguye nko mu manama, n'iki dukeneye amahugurwa ngo tumenye ubumenyi bwimbitse. Twasaba kujya bakomeza baduhugure tubimenye neza, natwe natwe tuzabibwira n'abandi. Nk'ubu hari igihe haba nk'inama runaka, akagira ngo batayitabira
ariko ubwo hakomeje kuzamuka guhugura abantu n'abandi bose bagenda amenye cyiza cyabyo nubwo bose ngo abahinzi bagiye kurushaho kwegerwa no gusobanurirwa Hakizimana Crispin aragaruka kubyo abahinzi basabwa mu gufata neza umusaruro wabo gufata neza umusaruro biri mu byiciro bitandukanye tugisarura hari kurinda imvura kurinda ubukonje bwinshi kurinda ikintu cyose cyatuma uhura n'ubuhehere bukabije cyangwa kunyagirwa abashinzwe ubuhinzi mu turere twa Gatsibo Nyagatare Bugesera Kayonza Burera na Nyanza tugaragaramo cyane imyaka bahawe ubukoro gusobanurira abahinzi iby'uburozi n'uburyo bwo kuburwanya Uwimana Emmanuel Radio Rwanda mu karere ka Burera Tugushimende cyane Uwimana Emmanuel ibitekerezo turagomeza tubyakiri kuri page yacu ya Facebook ariyo Radio Rwanda gatari katwanze dutumike tugaruka mu kanya gitondo expo grand padari uai Ifatanyije na Minicom ibatumiye muri Expo Mpuzamahanga ku nshuro ya 2023 mwihutire kwiyandikisha mudacikanwa natwe dukunda guhaha ibicuruzwa biturutse hirya no hino ku isi ntidukikwe rizatangira ku ya 11 Ukuboza kugeza 31 Ukuboza 2023 igikondo Expo Grounds hazakoreshwa uburyo bw'ikoranabuhanga mu kwinjira no kwishyura ibicuruzwa abazitabira Expo Barasabwa kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Muze dusoze umwaka twitabira Expo ya 2020. Ndakurabura. Ariko akwiyuse kubona ikizamini kigiye gutangira mu minota 30. Umura yiwe duri turagize. Oya mbere yo kwinjira mu banze muza hano turebe ko muri kuri lista y'abantu bishyuye amafaranga y'ishuri. Nge na Angelique iradukunda. Injira warishyuye. Wowe ngenje nihuta umwanya wo guca kuri banki ariko wakoresha urubuto pay ukishyura ukoresheje telefone ya bakakanya ubu byoroshye urubuto pay n'uburyo ushobora kwishyura amafaranga y'ishuri aho waba uri hose igihe icyo ari cyo cyose ukoresheje telefone yawe kandi agahita agera kuri konti y'ishuri kanda akanyenyeri 7 akanyenyeri 1 ubundi ukurikiza amabwiriza wishyura ukoresheje kode y'umunyeshuri itangwa n'ikigo kwishyura n'urubuto pay nako kanya ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0788 14 36 36 Ukeneye impamyabumenyi icyiciro cya kabiri cya kaminuza yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Management, Communications na Healthcare Management wigiye mu Rwanda ukazigira ku nguzanyo ifite n'amahirwe yo kubona akazi ukirangiza kwiga. Kepler ifatanyije na kaminuza ya Southern New Hampshire iratangariza abanyeshuri bakirangiza amashuri yisumbuye ko barimo kwakira abanyeshuri bashyashya abagize amanota meza mu wa gatanu no mu wa gatandatu wisumbuye bakwiyandikisha banyuze ku rubuga www.kepler.com/apply bitarenze tariki 20 z'uku kwa 2022 ibindi bisobanuro mwatwandikira kuri admissions@kepler.org cyangwa mugahamagara kuri nimero 0789 7 0 2 Aya makuru tuyakomereze mu karere ka Rubavu abaturage bo muri aka karere barishimira ko begerejwe ikusanyirizo ry'ibyuma bishaje by'ikoranabuhanga bizajya binagurwa uretse kubyazwa umusaruro bigakorwamo ibindi byuma bigenewe ku isoko bagasanga ari no muri urwo rwego rwo kurengera ibidukikije ni mu gihe u Rwanda ruri gushyira imbaraga mu guhangana n'iki kibazo aho toni hagati y'15 na 15 imyanda iterwa n'ibyuma bishaje Fredy Ruterana arakomeza n'inkuru irambuye Iri kusanyirizo rifite ubushobozi bwo kwakira toni 25 z'ibyuma by'ikoranabuhanga bishaje biri ruhande rw'isoko ry'ubucuruzi bwambukiranya imipaka mu murenge wa Gisenyi. Abaturage bakora ibyuma by'ikoranabuhanga na elektronike bavuga ko bishimiye ko babonye aho bazajya bashyira ibyo batagikeneye kuko ubusanzwe byagurwaga n'abantu mu buryo bw'akajagari cyangwa se abashinzwe gutwara imyanda bakabifata bakajya kubijugunya mu kimotero rusange cya Rutagara bikavangwa n'indi myanda. Ako tuzongera kubishyira mu byo bajyana mu myanda iturutse nko mu mago y'abantu wenda yavuye mu byo bakoresha bateka cyangwa yavuye nko mu restaurant tuzagana icyo kimbo tere cyo dushyiramo ibyo byuma babona aho babishyira aho habigenewe cyangwa ama mashini se wenda yabisya akabikura akabigira uko abitungana kundi ubuyobozi bw'ikigo gishinzwe gukusanya no kubungabunga ibyuma by'ikoranabuhanga na elektronike bishaje Amvirosave bigaragaza ko ibyuma bishaje iyo bijugunywe ahantu hatandukanye ntibicungwe neza byangiza ibidukikije kuko bisobanurwa n'umuyobozi wacyo Mbera Olivier avuga ko bazajya bazana ibyuma bamwe bazajya bishyurwa
hano umuturage uzanye ibikoresho ntabwo azajya yishyura tuzajya twakira ibikoresho bye tutamwishyuje ahubwo bitewe n'ibyo azanye hari n'ibyo bazajya bamwishyura nibifite agaciro bazajya bamwishyura ariko hari nibindi birimo ubunyabutabire ibinyabutabire nababwira nk'amatara nimbuzanye nk'itara itara ubundi rimenekeye mu rugo iwawe riba arimo za amerikire iyo rizanye hano ryashaje nta kintu bazakwishyura ariko nimbuzanye telefone nimbuzanye ikindi kintu gifite agaciro bashobora kukwishyura umuyobozi w'urwego ngenzuramikorere rura ushinzwe kugenzura ikoranabuhanga Gahungu Charles avuga ko uwari gutanga uburenganzira kubifuza kubika neza ibi byuma by'ikoranabuhanga bishaje kugira ngo hirindwe ingaruka byateze uburyo rura yabiteguye nuko izatanga ama license ikurikije izo kategori abatishoboye ariko bashoboye kuba bakusanya urabona nka kwa kundi abantu bakusanya ibyuma byashaje abo bazahabwa license yabo ariko bafite ubushobozi bwisumbuyeho n'ubumenyi babasha no gufata bimwe ibyuma bishaje ariko bakaba babasha kubikora bikavamo ibindi bikora bigifite agaciro nabo bahabwa indi license abafite ubushobozi bwo kubaka inganda zishobora kubinagura n'ibyashaje zikabivanamo ibindi bikoresho bikasubira mu nganda abo nabo bazahabwa iyindi license ubusanzwe mu Rwanda mu mwaka haboneka toni ziri hagati y'ibihumbi 10 n'ibihumbi 15 z'ibyuma bishaje by'ikoranabuhanga na elektronike biba bikenewe kujugunywa ariko hakaba hari uruganda rwongera kubitunganya bikabyazwamo ibindi bikoresho gubatswe mu karere ka Bugesera Freddy Ruterana mu karere ka Rubavu tugushimire cyane Freddy Ruterana mu bitekerezo mwatwohereje muri cyale wonse Neymar tugizere ati ndije abana ni byiza cyane kuba abaturage batuyirwa bavaregerejwe kusanyirizo rishyirwamo ibyuma bishaje kandi twizeye ko bizajya bibyazwa umusaruro undi watwandikiye yitwa Bizimana Moses ati nibyo koko abaturage bakwiriye guhabwa amahugurwa hagije bakamenya iby'urwo ruhumbu bakamenya nuko bakwiriye kururwanya kugira ngo rutaza batera indwara abona abaturage bo mu karere ka Burera iradukunda chance Florence ati rwose dukomeze dushyira imbaraga mu kurwanya icyorezo cya COVID-19 birumvikana ko abantu bitaye imana umunsi kuwundi ati dushyizemo imbaraga twayirwanya igacika burundu iyi ndwara ikomeje guteza ikibazo wirisi w'i Rwanda ati amahugurwa rwose ni ngombwa ku bahinzi cyane cyane iyo harimo arakoreshwa ifumbire nshya cyangwa se n'ubundi burwayi bakwiriye kubusobanurirwa abaturage bakamenya nya uburyo bwo kubwirinda witwa Irankunda Jacques w'i Rwanda ati ndi kuri centre ya ville dukomeze gahunda yo kurwanya COVID-19 abandi batwandikiye barimo Celeste Bitwenge ati nibyo koko hari ababyeyi benshi batereye agati mu ryinyo ubona ko badashaka gufasha leta mu kugaburira abana babo ku mashuri kandi mu gihe baba bari mu rugo iwabo babagaburira ati rero nibigirwa itegeko kugira ngo leta bayikureho umutwaro Misirio Etienne w'imudende ati ni byiza cyane kuba DP World bagiye kongera ubuso bwayo ati bizafasha nyine abantu bagana iki cyambo kubona serivisi mu buryo bwihuse niyo rembo Tom Kizo w'inyamahungu kwitetera ati twese dukomeze dufatanye kurwanya icyorezo cya COVID-19 kizacika burundu Bosco w'inyamagabe ati natwe intore za nyamagabe dukomeje gukurikiza inama duhabwa n'ubuyobozi kugira ngo twitware neza nkuko n'umundi uyu Bosco w'inyamagabe nawe dusoreje ko ubitekerezo reka dize twerekeza mu karere ka Nyamagabe abaturage baturiye pariki y'igihugu ya Nyungwe baravuga ko baciye ukubiri n'ibikorwa byo kwangiza ibiparike nk'uko byajyaga bikorwa mu myaka yashize bingo babikesha ko barasobanukiwe akamaro ko kubungabunga iparike ndetse n'ibinyabuzima biri bigirimo Jean Pierre Ndagijimana arakomeza n'inkuru irambuye ibikorwa nk'ubuhigi guhakura gutema ibiti ndetse no kwahira ibyatsi ni bimwe mu byakorerwaga mu ishyamba rya Nyungwe n'abaturage bahaturiye mbere se ko twigengaga se ko twagendaga tukinjiramo nta muntu dukoma nk'inkwi nagendaga nzitora nubwo bokeye nti ntago nawe kugera ngo mbone nk'icyo giti kirimo inzuki ngo mpafe ntakiyitemye da twaragendaga tugace bya leta tukabigurisha twabona n'imwe tukazitora nazo tukajya kuzigurisha umuturage yinjiyemo guhakura ubuki buba buri mu giti ari igihe yitwazaga umuriro igihe amaze guhakura yenda umuriro akawusigaho ngaho nta nawujimije noneho umuriro ukaba wafata izindi mbaraga ukagumya kaka ugatwika aho hantu yahakuriye nyuma yo gushyiraho gahunda yo kubungabunga ibyanya bikomye na za pariki n'aba baturage barahuguwe bakangurirwa kuva mu bikorwa byo kwangiza parike ya Nyungwe
Kuri ubu ngo nibo basigaye bafata ya mbere mu gucunga iyi parike cyane ko nabo babonamo inyungu. Bamaze kuduhugura na wasubiyemo twagiye ducana urukwiru umwe mu buryo bwo kurondereza ibicanwa. Nibyo byaradufashije. Oya nimbi nyine ugomba no guhoramo n'umugezi wa nabi nyine ubu twarabimenye. Na ugomba kujyamo. Ariko twarabirese abayobozi batubaye hafi batugira inama, batuzera ishyamba, batwereka uburyo tuzajya tubaho, batwereka uko dutera ubwatsi. Murabona ko ino kubera iri shyamba ntabwo tujya tubura imvura. Imvura igwa buri munsi turayibona kubera iri shyamba. Nta kibazo kuri iri shyamba rero niyo mpamvu duhora dukangurira abaturage ngo he kugira abantu baryamo. Iyo baje gusarura nka kampani yaje gusarura ibi biti abaturage babonaho inkwi zo gucana abandi bakabonamo imirimo ni inyungu dufite rero kuri hano kuri parike yacu ya Nyungwe. Umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu kabayizarambe avuga ko mu gukomeza gufasha aba baturage kudasubira mu bikorwa byo kwangiza iyi parike batangiye kubashyiraho gahunda zibafasha kwiteza imbere nko kubabumbira mu makoperative no kubaha amatungo magufi. Twakoze ikijyanye hari navuga nk'inyigo cyangwa se kureba ibyo bakeneye. Abenshi bagaragaje yuko bifuza amatungo magufi cyane cyane ari mu bworozi bw'ingurube. Uyu mwaka turatanga muri iyi mirenge itanu ikora kuri parike y'igihugu ya Nyungwe ingurube 350,000. Tukazakomeza no gukurikirana ibikorwa bari basanzwe bakora abakora ubuvumvu kugira ngo turebe none ko twazababonera ubundi bufasha bwo kugenda bateza imbere ubworozi bwabo bw'inzuki, hanyuma no kuzakomeza n'ubundi kujya tugenda dukurikirana imishinga bakoze igamije gusaranganya umusaruro wavuye ku bijyanye n'ubukerarugendo bukomoka kuri pariki y'igihugu ya Nyungwe. Mu ntara y'amajyepfo, pariki y'igihugu ya Nyungwe ikora ku mirenge 9 harimo 5 yo mu karere ka Nyamagabe n'indi nayo muri Nyaruguru. Jean Pierre Ndagijimana mu karere ka Nyamagabe. Tugushimire cyane Jean Pierre Ndagijimana. Ministre w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango Professeur Bayisenge Jeannette yasabye ababyeyi gutinyuka abana babo bakabaganiriza ku buzima bw'imyororokere mu rwego rwo kwirinda ko baganirizwa n'abandi bagambiriye kubagirira nabi. Yabivugiye mu ntara y'Iburasirazuba mugenzi wacu Hakimana Latifa yarahari. Ni usenya turahari. Ni kamwe mu dushya tugenda duhangwa mu ntara y'Iburasirazuba mu gukemura ibibazo bibangamiye umuryango. Muri buri mudugudu hatorwa abagabo batatu n'abagore batatu b'inyangamugayo batigeze ngo amakimbirane mu ngo zabo, bagafasha guhuza imiryango ifitanye amakimbirane. Ni gahunda imaze umwaka itangiriye mu murenge wa Sake muri Ngoma. Umuryango wa Ndirikirikeshe Emmanuel na Mukamana Nunciata wari umaze imyaka 15 ubana mu makimbirane, kuri ubu uratanga ubuhamya bwa gahunda ya mwiusenya turahari. Urebye igihe bakemuye ikibazo cyajyanye nko ku nshuro nk'iya kabiri bakimara kubatora, kandi umugore yakurikiza no kugenda abyara nk'ubwo ati yesi nshaka kugumyeho kujya kugumyeho ubyare bebe ubwo kumvikanye n'ibiraturanira agegenza bamfata umwanzuro ku giti cyanjye njya kuba agenye ni kandi ha gatatu atangira kurakara. Njya muri wana po biranga. Njya muri wana po biranga burundu pe. Na ubwayo munanenda gupfa nsigaye mpima 39 kana pimaga 52. Ubwo birangije umugabo atangiye kwigira hanze. Mudukoga twa hanze. Ubwo batika ari afite ari homes. Turongera nanone turakoze byaye umwana wa kane. Nanone apanze irindi butike. Ajye ate afaze ndinde gutike ubwo nanone nubwo mwana atuza ati none nuzongera gutwara ndafe, ariko nta nitujye inama kuntu tugomba kujya inama kuboneza urubyaro. Umudugudu yari yagerageje byaranze yewe, ndetse n'uwakagari yari yaraje yabigiyemo byaranze, na chairman w'umuryango mu murengere yaje mu rugo nabwo byaranze, ariko baraje barabanza baranganiza umwe haje umwanga kunganiza genyine. Bana nk'umuntu w'umuyobozi abavuga ati araza ati bimeze bitewe na gukanga najya gute, ariko bona abantu baza bakanza kugeza azuba akakubwira uganiza gake bibatuje nta gutonganya. Akagashya ko muri Sake kaje gasanga hari n'izindi gahunda zifasha mu gukemura ibibazo byugarije umuryango nyarwanda. Mu nama mpuzabikorwa y'intara y'Iburasirazuba yagarutse ku bibazo byugarije umuryango, Minisitiri w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango Professeur Bayisenge Jeannette
yasabye abayobozi kongera imbaraga mu ngamba zikumira ibi bibazo. Dutegereje ku kibazo cyawe tukabona gutanga ubufasha bidusaba imbaraga nyinshi, zaba ari z'amafaranga, zaba ari z'abakozi, ariko iyo ukumiriye niho hazirana kwa kundi kwigisha twavuze, kwigisha ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere, kwigisha ababyeyi bijyanye n'inshingano zabo, amategeko, ibihano bihari, icyo gihe bigabanya n'umubare w'ibyaha bizakorwa kubera ko abantu baba bahugukiye, tukumva ari uko abantu bagenda bamenya banumva ko ari n'ikibazo gihangayikishije ku muryango nyarwanda n'igihugu muri rusange. Muri iyi nama hanasobanuwe amabwiriza ya minisitiri agenga imiterere n'imikorere by'umugoroba w'imiryango wasimbuye umugoroba w'ababyeyi. Ni nyuma y'imbogamizi ngo zagaragaje ko kenshi umugoroba w'ababyeyi witabirwaga n'abagore gusa, ikigamijwe akaba ari uko umuryango wose, umugore, umugabo ndetse n'abana bibona mu mugoroba w'imiryango, nawo witezweho kugira uruhare runini mu gukemura ibibazo byugarije umuryango. Akimana Latifa, Radio Rwanda mu ntara y'Iburasirazuba. Tukushimira cyane Akimana Latifa. Mu makuru avugwa hanze y'u Rwanda, umuyobozi ushinzwe mujyana mu makuru ushinzwe iby'umutekano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Robert O'Brien, ni uri buze guhagararira Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu biganiro bayagirana hagati y'iki gihugu n'ibihugu byo ku mugabane wa Aziya. Ni ibiganiro biza kuba kuri uyu wa gatandatu, biteganyijwe kuko bagera ku icumi bahuriye mu muryango w'ibihugu bya majyepfo ya Aziya bagirana ibiganiro na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu mugabo rero O'Brien Robert akaba ribuze kuba ari we uyoboye itsinda. Ni ibiganiro bibuze kuba hafashijwe ikoranabuhanga byarabiyobora ari muri White House, ni mu nzu uyu mukuru w'igihugu wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika abamo, ndetse akaba ari n'ibiro bye muri rusange, akaba ari nawe uzahagararira Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu nama izabahuza n'ibihugu byo muri Pacifique bigera kuri 15 bagazabaganira ku byerekeranye n'ubukungu. Haza buri kwa gatanu cyumweru gitaha, ni mu kizwi nka Asia Pacific Economic Cooperation, akaba ari nawe n'ubundi Robert O'Brien uzabahagarariye Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu gihugu cya Philippines, umwuzuru udasanzwe waturutse no ku muyaga w'inkubi ikomeye izwi nka Vamco wari watumye abantu benshi bava mu byabo ni mu majyaruguru, cyane cyane mu gice cy'amajyaruguru y'umurwa mukuru Manila wa Philippines. Inzego z'ubutabazi ziri mu kazi katoroshye kuri wa gatanu ko gutabara ibihumbi by'abatuye muri icyo gice, agace kibasiwe cyane na kazwi nka Chagayane. Ibikorwa byo ubutabazi byo byakomeje, imiryango myinshi ngo yatangiye gushaka ubuhungiro, benshi bavuye mu mazu yabo bahungira ku bisenge by'amazu aho umwuzure utaragira, kuko mu nzu imbere hatangiye kwinjirwamo n'amazi ashobora kwica abatari bake umunsi ku wundi. Inzego z'ubutabazi rero zifashishije imodoka, zifashishije imigozi ndetse na bote zikomeye cyane zikoze muri plastike, nizo zirimo zirabafasha kugira ngo batabare ibihumbi by'abaturage kugeza n'iyi saha batarabasha kuba bava muri iki gice kibasiwe cyane n'imyuzure ikomeye. Mu yandi makuru nuko Perezida Donald Trump n'ubu ntaremera yuko yatakaje amatora y'umukuru w'igihugu. Perezida Donald Trump yagaragaye mu ruhame bwa mbere kuva byatangazwa ko Joe Biden ari watsinze amatora aheruka, yirinda kuvuga ko yemera iyo ntsinzi y'uwo bari bahanganye. Trump yagaragaye mu kiganiro n'abanyamakuru cyabere muri White House cyavuga ku ngamba zo kurwanya coronavirus n'icyorezo kimaze gushegesha iki gihugu mu mpande zose, harimo ko kuva cyakwaduka ku isi kimaze guhitana abaturage bo muri Amerika bagera ku 249,975 mu gihe abanduye bo ari 111,364,364. Trump yabwiye abanyamakuru ko nta buryo na bumwe bushoboka bwatuma asubiza igihugu muri gahunda ya guma mu rugo n'ubwo ubwandu bukomeje kwiyongera. Gusabwa yavuga ku byavuye mu matora yabaye tariki 6 Gushyingo, yagize ati ibizaba byose mu gihe kiri imbere nta wamenya, ubuyobozi buzaba buriho tuzaba tubireba, ariko icyo nababwira nuko ubuyobozi butazashyiraho guma mu rugo kugeza ubu igikorwa cyo kubarura amajwi muri Amerika kirakomeje muri leta zimwe na zimwe. N'ubwo yatangajwe ko Biden ari wamaze kwegukana intsinzi umunsi ku undi, Biden aracyakomeje kuzamuka ku majwi kuko kugeza ubu amaze kugera ku majwi 236 mu gihe Donald Trump afite amajwi 232. Perezida Donald Trump yanavuze ko yasabye ko hasubirwamo kubarura amajwi, akaba afite icyizere cy'uko muri leta za Wisconsin ndetse na Georgia na Philadelphia hose yizeye kwabona intsinzi. Gusa ku munsi w'ejo itsinda rishinzwe ko iby'amatora muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika azamaganiye kure
yari yatangaje yuko hari amajwi agera kuri miliyoni 2,700,000 yaba yaribwe. Bavuga ko ibyo bintu bitigeze bibaho kuko ngo amatora yabaye mu bwisanzure bufatika. Reka dukomeze aya makuru tuyakomeze mu yagizwe mu mikino. Amakipe arimo Rayon Sport na APR yafata ibihano n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda nyuma yuko akinye imikino ya gicuti atabifitiye uruhushya. Kwa gatatu iki cyumweru nibwo hari hatangajwe ko amakipe nka APR na Rayon Sport ziri mu makipe ashobora gufatirwa ibihano. Ferwafa rero yahanishije APR FC kwishyura miliyoni imwe n'igice y'amafaranga y'u Rwanda mu gihe Rayon Sport yaciwe ibihumbi 500. APR imaze gukina imikino irindwi ya gicuti yari yasabye uruhushya rwo gukina na AS Kigali ariko imikino imwe n'imwe bayikinye batabisabiye uburenganzira. Rayon Sport izacibwa ibihumbi 500 kubera ko yakinye na Alpha Football Club mu mukino wa gicuti wabereye mu Nzove kwa gatandatu ushize ariko nta burenganzira bafitiye icyemezo cyo guhana izi kipe. Zafata cyafatiwe mu nama ya komite nyobozi ya Ferwafa yateranye ikemeza ko buri kipe icibwa amande y'ibihumbi 500 ku mukino umwe baba barakinnye mu buryo butemewe kandi batabisabiye uburenganzira. Amakipe nka Rwamagana City, Rutiro Football Club ndetse na Alpha Football Club, aya makipe yose yahawe iminsi 30 yo kuzaba yamaze kwishyura ihazabu. Aya makipe nayo yakinnye mu buryo butemewe na Ferwafa. Ikipe ya Amavubi mu masaa 7 z'ijoro nibwo yageze i Kigali ku kibuga cy'indege bakaba bari bakubutse i Praia muri Cape Vert. Ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yaje iri kumwe n'ikipe ya Cape Vert n'ubundi bazanye mu ndege imwe kuko bafitanye umukino wo kwishyura kuwa kabiri w'iki cyumweru, umukino uzabera kuri stade ya Kigali i Nyamirambo. Ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yahise ikomereza mu mwiherero i Nyamata wasanzwe n'ubundi bakorera umwiherero, mu gihe ikipe ya Cape Vert yacumbikiye imwe i Nyarutarama muri imwe muri hoteli zihari. Bakaba rero hari naho bagomba gutangira gukora imyitozo itandukanye yo kwitegura uyu mukino wo kwishyura. Ikipe y'igihugu y'u Rwanda mu mikino 10 niyo kipe yonyine yakiniye hanze ntitsindwe. Andi makipe yose yakiniye hanze mu mikino 10 yakinwe ku munsi wa gatatu w'iyi mikino y'amajonjora, amakipe yose yakiniye hanze yaratsinzwe. Ikipe ya Sudani y'Epfo yaratsinzwe kimwe ku busa, Mozambique yatsinzwe 4-1, Eswatini yatsinzwe na Congo Brazzaville 2-0, ikipe ya Sudani yatsinzwe na Ghana 2-0, Botswana yatsinzwe na Zambia 2-1, Zimbabwe yatsinzwe na Algeria 3-1, mu gihe ikipe ya Burkina Faso yatsinzwe na Malawi 3-1, Madagascar yatsinzwe na Cote d'Ivoire 2-1, naho Gambia yatsinzwe na Gabon ibitego 2-1. Ndabashimiye cyane niho dusoreje amakuru yacu yo muri iki gitondo. Bifurize kugira weekend nziza n'umunsi mwiza ku bakunzi ba Radio Rwanda mwese. We'll be right back.